Nta soni. Kubita vayo. We mago. Sasoka yose. Abuze wagiye ucisha mu Karumuna kawe karihe ngo ni katino. Nako ni gasosokeyo. Gusa naba mbatunze ni iki? Udusora gutyo tukuvuga nabi, biba byagenze bite? Icyarwa hari kunaga kano Habaye iki ko y'amaso. numva mwateje urusaku? Umusaza none wagira ngo yanyoye igikoma kirimo amavuta. Muzibaho. Muzibaho. Wajya umenya ko ushaje. Ndanabica icyarwa ngaho. Dore zirimo se muzehe? Nikora. Ejo bundi sose waje ukanuye amaso, abayobozi bagufashe kunywa ibitabi. None None se ibitabi ko muviye umuntu ibitabi ariko aba yabyiguriye. Uyu mupira ntabwo wikura mu cyo ukuramo. Nta soni, kuramo umupira. Abana uri kuyicagagura wagira ngo si iki kwambika wanjye mbwa gusa. Papa, uyu mupira urabona uri mwahe ko iyi mipira ntigezweho? Wajya umenya ko yataruzuza imyaka yo Ariko wakigogeye we, uyu mupira ni wowe wiguriye. Uzi kwigurira n'ikariso singikugurira uko ungana gutyo. Ibyo ndabirambiwe. Ngaho ndebera nk'iki ngiki cyicanga nk'igitsitsi. Isoni kibinwa Ubu bibi. bigeze umwana watangiye kumwita igitsitsi. Sibyo, ni ikigoryi do ndakuvumye. Ariko se umusaza bwo Soni. Akasakunyura ahubwo. Ariko akumva Umusaza ubuzima nawe yabyutse. Ngo iki? Mva mwagegera mwe rero mutege amatwi mu nyumve, sibyo? Nkawe umarira iki hagukimvomera? Yego, nkawe ntiwasatura n'urukwe. Dore nyokwe yitabye Imana muri abana batoya, ndababuze none mugiye kumbera umusaraba kuri aka gasozi. Eh? Ese nkubaze, tuza kurya kuri Noheli? Bigeze n'uwo twita iki, imisaraba? Abo kwiba gapfura ubwanwa budahari ubwo buzagutera inzara. Ibi ni ibintu byo kutubwira ko none se nta kintu tumaze? Ntabwo iyo wazanye ibiryo ntabwo turya. Muzibe aho ngaho. Arega no kurya ni umumaro. Cicika, muzibe aho hatagira umuntu umvugiramo. Mbese wagira ngo Ndiso wakunda iki? Ndiso wabyaye nisoni ibicucu gusa, mboreyemo iki se? Ababyeyi Ni imfizi ntore ngo bazaze kwimisha ngo bampe amafaranga. Ese ka nkubaze mahwa, ntabwo ungana gutya koko? Eh? Nta mugore ufite, uribaza iki? Ah muzehe, umugore ubundi umugore ni ibiki? Niba n'inkorera bibiri nkabirya amandazi n'utuneke, ubundi urambwira ngo nshaka umugore w'iki? Nkaza nkarenzaho uturyo wahashye, nta kintu kiba kirenze ibyo. Muranze mugiye kumbera umusaraba pe. Ahubwo muzehe, utazatuma twicuza kuba waratubyaye. Ujye udufata nk'abana, ureke kudufata nk'abantu bakuru. Wagera atangiye no kwicuza rwose. Ubu si uyu ni umubyeyi wo kuvuga ati Umva mbabwiye. Aya. Iyo menya intanga zababyaye yanzishyira hasi zikaba ifumbire. Ntabwo mukiri abana, ntabwo mucyunyumva. Gusa urifuza iki bundi muri make? Imba mfite akuzukuru nk'abandi basaza. Gusa kuzukuru ko kumaze iki? Ukuriho ntibikuhagije? Ntabwo urya se? Ntutubona se? Ntutubona? Ntabwo turi abana bawe? Ntinkababone, ndakababona bari kubashyira mu masanduku. Ibintu byanshimisha ngaho umutsatsi, uyu mutsatsi wajya ngo namenye y'urukiro uteretse ni ibiki? Ntabwo dufite ngo tuzabaza, uranyumva neza? Utu nanjye napangaga kudukora vuba, urabona se nateretse? Ariko ntabwo byagiye rwose. Utu turabona atari sawa. Wowe nakwica, naguhamba ntasuka utamenye nawe. Cicika aho ngaho. Ndakujya bijya nimugoroba umutsatsi waba ukuyeho. Ikindi cya kabiri, do ngiye gufata umwanzuro. Uru ni urugo rwanjye, ntabwo naje kubura nawe uruhu kuko unyitegereza nk'indagara zomeye ku muhanda. Shibinwa wagira ngo ni vuvuzera, urushe kwitunganya ibiki? Nta niso nakarago. Naba nitonganya se, nitonganya iki? Usazanye ibitutsi. Usazanye ibitutsi. Ako usaze neza, wicunga utazaza gusaza wandavura. Ndaza nzabahamagarire. Uhemuka mu Babajyane mageragere muri muringegere. Ese twakoze iki? Umuntu usafunguye ngo Wa yakoze nawe iki? ushaka ko wajya gupfira amageragere. Aka karumuna kawe ntabwo baba gafunze ngo kanywa ibitabi kari gasi gashiki, si ugufata ku ngufu. Yewe, mwiriwe kwa Muhire. Yewe yewe, mwiriwe. Sigaho sha. Komera komera mwiye mzee. Oya, nta kumwa, ntabwo. Ruzungu, ruzungu. Se basore, ko basose byita bakanga, bimeze bite? Mwagiye mumwigisha se, dore ko Bigisha ibiki? Araturuta, araturuta. Ntabwo twa buriya atugira inama. Buriya sinzi icyo ari kubabwira, ariko nyine kuko Hari tugiye igihe rero Ubu uyu ni uwo gushaka umugore mwuka. Ubwiza ukuri. Se nibyo kubabwira se? Bazana abagore, ibyo ndi kubabwira. Aya mva mzee. Waba uri kurengera. Aba bana bavutse ejo ushaka kubazana abagore. Ko nazanye umugore ufite imyaka 17 se, ntabwo Iyo ngiye ni vision yanyu mzee, iyi ni vision yanyu. Oya, nkubwire. Reka nkubwire. Wa mzee, karibye uzasazana itiko watuza bakubwira. Oya, mubwire uruzungu. Aba ni abana bavutse ejo, urumva? Wibaka ngo kuzana umugore, ahubwo nimba barambiwe, sibyo? Bakatira ibibanza bubake. Cyangwa twakira ikibazo. Bagatera ibibanza. Ariko kuza uvuga ngo bazane umugore, baracyari abana. Ubu muha mwubakiye ikibuti ce, nanjye ikibuti cyanjye. We kumva amagambo y'ubu bugoryi. So Tega amatwi. ntacyo. Utumye uzamuye kamere, sibyo? Maze nta kamere nzamuye. Sigaho. Usanga umuntu ufite tiku, niyo mpamvu ubwo bwanwa bwagiye bumera rutorongo. Umva ruzungu, nawe urenda kwiyamira ushyigikira aya mabandi, niyo mpamvu nawe wagiye umera ubu bwanwa butaragurikiye, wagira ngo ni urwego. Ariko se muzehe? Sigaho, iki ntabwo cyo cyakuzanye. Oya, kuba ukuze bivuze ko wankubita inkoni? Oya, utangiye kurengera. Umva nkubwire. Utangiye kurengera. Garukiraho, aba ni abanjye, nibaza n'abagore, uru ni urugo rwanjye. Atari ibyo rero, bambwira aha ngaha. Ako se kutegeka isomo, nakubwiye icy'ingenzi. Vumvura si wowe utangiye kuncisha umutwe. Muze muze wakwiye kandi ugiye kuzagira ibibazo mu mudugudu. Oya, murandakaje, murandakaje. Kuba ukize ntabwo bivuze ko batagufunga. Nta mpamvu reba inkeke utangiye gushyira ku bana bawe, utangiye kungera inkoni. Kubuze ko twakuhaga nk'umuntu mukuru, ukaba utangiye kujya umenyera abantu. Oya, none twebwe reba, ibaze gufata umuntu agakubita amahwa, umuntu ugana nka gutya kuri Ndacyari mu myaka yo gukubitwa cyangwa ndi yo Size guhanishwa? Mbese mwabana mwe ntabwo muri Aho niwe wakabaye kuba mukubita. Njyewe ndi uwo guhanwa na leta, ntabwo ndi uwo gukubitwa n'uyu musaza. Ari mu rugo rwanjye, babahaye iki? Cyangwa iyo murakorana? Dukorana ibiki se muze? Nakwisema. Aha muze tutabitindaho. Vumvura nawe ugende. Ako se muze? Vuga, vuga, nifitiye ibibazo bigiye kunduretsa umutima. Muze, ibi ni ibibazo bya Umuntu waturutse ugapfa n'uri kumenyera abantu. Umva muze, reka nkubwire, njyewe icyo nje kukurebera, urabona wa murima wanjye hirya iriya kwa ba Eliya? Ah, ndi kureba. Ngiye kugurisha. Ariko mbere na mbere uvuga amagambo, ujya wisukura, gira uruntu ugumye aha ngaho mbere yo kuvuga, wajya urigirira isuku. Ase akusunze ko nuvuyeyo ako muze nawe uri kuza imbere y'abana. Mbere y'ibibazo. Oya muze, reka nkubwire, ako muze kandi kamubwire, uri kwitwaza ngo uri gutunga abantu, nanjye mbunga ushaka kuyinkubita. Nimba bakubwije ukuri. Niyo mpamvu siri kuza mu rugo rwanjye n'ibimwira musore. Nimba bamubwije ukuri nta kibazo, ngo mukomeze. Cyo komeza umbwire, ndabona umaze kwisukura, ako haburaga gakeya. Muze kamubwire, njyewe nyine icyo kibazo nari mfite icyo cyagenzaga gusa nuko numvise muri no gutongana mu byagenzaga ntibyari birimo, ariko wikosore kubwira abana ngo bajye gushaka abagore n'iki, baracyari abana. Njye nikosore? Muze, Nikosore? ntabwo kuba uri umukire. Wintungura urutoki ntaruvuna. Ntabwo kuba uri umukire, urumva, ntabwo byakubuza kujya gufunga ukuri uratutse abana nabi. Umusaza ari ahantu hose aba afite amafuti n'akavuyo. Mbese Amafuti n'akavuyo. wa mwana ugira ngo ni hano honyine? Oya, ndebera ngabo. Mu mudugudu akira abantu za shido n'iki, mwitwaje ngo ni umukire. Akora zuba ubu koko uracyaseka umuntu w'umugabo, guseka gutya wuvagamo ububwa wanjye cucu. Muze, oya. Ni iki gisheke? Oya, reka kumenya kusiga imbere y'abana. None si ibyo wari uje kumurebera wabimubwira? Ariko ntabwo abana barananiwe no kuri kw'Imana, ubwo ni ugushinyika ibiki? Ariko mana yanjye! Karagushinyika. Uyu ni umunezero muze. Ah, nta munezero mu rugo rwanjye, umunezero wawe ujye ushake mu rugo rwawe. Muze. Abo bana ngende koko, ko mbona bashinyika ubusa, umwe uzakura sha. Ata bana, mukomere ku ijambo. Nabitegereje ibintu. Mukomere ku ijambo. Murasekeje. Tega amatwi umva abana muze. Uriza ubaye iki? Amasambu ngibishagara. Sibyo, n'ibimwe wakuramo imyenda, ntabwo wakuramo iyindi. Murongo aradukiranye, uri kujya kumusinya. Tugende nyine, ajya gusinya igipapuro nifatire. Umva namwe rero ko nsigaye mbabwiye. Muze muze. Buretse sinjya gusinyira, tega amatwi tugende, kamanze njye nsigaye mbahereze inshingano, urumva? Wagiye kumusinyira se kagiye kudukirana? Ni akazi kawe, buri wese afite umugisha we wa mwana we, urikira umugisha wundi ugasanga wowe watambutse. Muzehe, ko muzi ko ucuragura n'ubundi ko Ehe, so tugarukire aho ngaho. Uru ni urugo rwanjye, urumva? Bigera nimugoroba, uwo ndasanga aha ngaha aba afite umugore, atari ibyo do haraba intambara nk'iyabaye kuri cyakaravu cyenda na kangahe. Tugende ruzuba. Mugisha. Ariko mva muze mubwire, mbese kungena mubwire, imfura yawe, ibintu uvuze urabyumvise? Usigaye ucuragura. Oya, buretse, usigaye ucuragura. Ntabwo nari nzi ko n'umwanda ku mugabo umurya akavugishwa. Tugende manze wowe. Tugende manze Ako wowe. Muze ndakuhaye we, izo sente ndaziryaho. Amazimwe y'abagabo we. Haradufite igisaza. Ariko uriya munwa kiba cyari isabune, ariko se papa katagiraga amagambo nk'ariya? Reba, burya munsi kandi ntaberi. Bicana. Yaba afite ise Adamu umeze nk'uyu musaza wa papa. Kenny niwe aba yarahitanye. Reka umuseke. Araza shyushyushyushyu. Tugamba. Ngo ndebe, reka nkubwire, uriya musaza we baraza kuduhitana neza neza. Ako tino n'ubundi ni njye mukuru, kanguhe igitekerezo cy'abagabo. Ubu nose nubwo wabwira ngo tujye kwica umuntu, ko najyayo? Kiriya gisaza ntikigiye. Tugiye kureba Natasha, na n'ubundi ni umuntu wacu wa hafi, twiganye amashuri makeya twize, nubwo tutagize Imana tuviramo rimwe, twoshya tugende tumwoshye, tumuhe amafaranga. Ahantu umutinyira urahazi, uriya mukobwa aba yurije ibintu bya danger, kandi kera se sha twariraga umuntu. Mbese ku buryo twamuha 2000 akayanga byo kumara iminsi 2? 2. Natasha ntabwo akiri wa wundi we, ubu ngubu asigaye aribwa n'abazanye izitukura, twabyibagiwe 2 se urayafite? Eh? 10,000. Ariko se kuki muzaha atubwiza ukuri tukarakara? Ubundi kwirirwa duhennye mu inzu man, bizaza kugenda gute? Nawe wagira ngo ubigenze gute? Wowe wubatse resitarasiyo hepfo. Ibintu bavuga nibyo mwana, ibaze gutarantuza man, nta n'agahene man. Ntari bituza n'uriya mukobwa, tumwumvikanishe ko turamuha amafaranga 5000, ndabizi nawe ari ku nkoni mw'iminsi. Turamumarana iminsi ngahe rero? Muzehe ntabwo wamuzana ngahita ata yaguhitana, tugomba gudiringa buryo ki Dukore uburyo bushoboka umusaza kurya arataha, yashyika mu rugo agahita abona umukazana, nubwo yamara iminsi 2 tuzavuga ko urugo rwamunaniye akigendera, kandi azajya arya ku byo twaryaga. Reba ngo agiye gusinyira ruzungu kari akabanza. Ayo ni amafaranga. Ntaragura inzoga z'abagabo azana. Ayo mafaranga azajya gushira, natwe twarebye ejo hazaza. So data, Umukobwa ceceka azaba manza ari kugenda. nkubwira akandi kantu, urumva? Ngomba kuzaja ndabanzaho, urumva? Ubwo ngubwo ni Tuzabyumvikana. Oh, umukobwa arahari, ariko se ikibazo nta mafaranga, nuko tugiye nta mafaranga, ariko se nitufuza kujya tuzanakibeshya, ntabwo twabura. Oya, twitegure tumuze. Ako se twitegura ibiki? Asanzwe akuyobewe se ko uba wambaye iyo kanzu? Nawe rero. Niko ko ugira vuba tugende. Mugore. Ntabwo nari nzi ko izi saha zagera saa 4. Ariko ndabona abatino baje, ubwo se ko niba ari babiri. Ah, Natasha mwana sha. Kwishyana. Meze nk'ishyano. Ibyo ni njye wakabi. Aha ubu siko noneho, umva mwana sha. Tifure ntazakwangiza. Nubwo uri mukuru nta kintu ushoboye. Tangeze kwisetsa bigi hawe ese nimumbwire mureke kuvugisha. Si uhagaze aho ngaho hasi? Mpagaze aho. Nyine. Mubwire. Reka nza nkubwire, wamumbwiriye we ko tuzanye ko turi kumwe. Sha, mwambwiye mukareka kunkinisha, ngiye ko nifitiye gahunda zanjye. Turi kugukereza. Kunyereza, mwamumbwire nyine ducomoka. Hari akantu dushaka, ugiye kuza kwibera mu rugo nk'icyumweru cyangwa iminsi 2, tuzaguha 2000. 2 byonyine se? Mubwire. Nyine ni nko kuguhaha. Ni nko kumaha, mumbwire nyine ayo muma ducomoke. Eh, uri serious? Nose si yakubwiye? 2 byonyine, kareka 2 ntabwo. Uzajya urarya mu rugo, ukarabe mu rugo, urare mu rugo. 2 byonyine? Tayari consommation ubwo twayishyuriyeho, ni iyacu. Nta bindi. Nta bindi. Ahubwo se muri ready twimanukire Kizimbabwe? Si wumva Natasha? Hato ariko nubwo tugiye, amasezerano turava hano tuyemerekanyijeho. Dufite umusaza hariya, nakubwiye nakubaza ati uri umugore wacu, uvuge ko uri umugore wacu. Ese ubwo muri kumva nabihakana? Ubyemeze. Uri umugore ubundi, cyane cyane uri umugore wanjye. Cyangwa uwanjye. Cyane cyane njyewe uri umugore wanjye. Cyangwa uwanjye gusa, wowe umwemeze ko uri umugore wanjye. Wowe umubwire njyewe. Arebye mu rugo ni ahangaha. Ari heza ra. Muri Sodoma na Gomora. Aha niho tubaga. Niho mwihishe. Niho mu rugo. Ese muri gusigara muri kureba ibice, ariko aka kagabo. Ahangaha nari guhagaze. Twari twakwiteguye. Ase hari hanze ra. Ntashye. Reko Umugabo muzima ubundi agura agatenge, ubuki bwakagura akanuza. Sha, igitenge wogeramo mwa ko nawe ba nawe uranse igitenge ukarabiramo. Igipapa ari agatenge se? Abasaba ubwo buryo umusaza yigeze ngo abagore da. Ese uyu mugore abaye iki? Amwaye hese? Sha. Core. Chore. Soko se. Ngaho nawe. Iki gitenge uzi ko ari Uri icyanjye? Uri ikigwari. Ikibazo ntabwo ubyikorera. Wajya gishabuka. Nashabutse. Shabuka sha. Umugore. Arongoye. Umusaza yigize. Utagira ngo nakwirengagije n'ibyugi namanzaga nafunga. Ninjye kubwira cya kibazo cy'ibihungu byambereye bisara muri uru rugo. Ibihungu bibiri, kimwe gifite nka 30, ikindi ni nka 40, nta mugore. Nyine urabona nyina yitabye Imana ifite imyaka 8, ariko ntakumva agaciro ngo banyereke umwuzukuru n'umukaza. Shakora nabibwiye ngo nsange nta mugore, kimwe ndakica. Oya, ngeze mu rugo turaza gusubira kamanze ndebe uko bimeze. Vayo tukwereke, nkwereke inzu. Umwereke inzu cyangwa tumwereke inzu? Angahe se? Twese na twese twarongoye reka. Isurungu biki? Mwese mukoze. Iyo umaramo n'isegonda na rimwe. Ngenda kubyiba. Umugore witonde ndajibaga nubwo nduta. By'umusaza yigize. Ipati original oji. Cyaba cyitaga igisongo. Cyumweru kimwe kizaba umusaza amagambo gazagashize ivuga. Dada abandi yigende. Yiyakire. Ati nanjye mfite abagabo b'abasore. Ikibazo yo kumwana. Kuribwa. Mu nzu ya Viyemwa. Nase ikatatuhaye izacura yago dukora iki? Ubundi twebwe kurongora tayari. Twumvikanye ngo iki? Ingegera gusa, ibicucu, ibikorye. Uyu yacyatongana koko. Umudamu twarongoye. Mureke kunyariraho. Mureke kumbwira ubusa. Twitejeje imbere muzehe, twitejeje imbere. Meze nk'uwaguze ikirindwi. Mwiteje imbere se? Mwagize duka. Igisigaye ni ukujya kunsinyira ku murenge. Tayari. Weho itegure ugura amakoti mashasha ujye kunsinyira ku murenge. Ubufaranga nuza ruzungu yaguhaye uvuye kumusinyira twanabusangira ubu twiteje imbere. Natwe twabaye abagabo. Cyo bita gukora. Yego cyangwa akora mu mabyi. Ukora iki se nigera mutabivuze. Wamutama. Kwirirwa mukanura amaso nk'intondore. Sheri! Akose mari maho wajyaje Sheri wawe cyangwa n'uwanjye. Itonde nihamagarire. Sheri! We sube. Bigira iki muri mwe mwaratse imikino ko mwabana. Twazanye umugore twazanye umugore. Ndaburambiwe. Sheri! Do ikibasumba. Basumba abakobwa. Abakobwa. Ai! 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 Indashaka. Indashaka. Ureba. Umucucu wakubwiye. Oya buretse wowe. Maze mpore mu kazana sha. Indashaka. Tagira ngo umuntu ufite uburenganzira. Uraje mukuru. Urakomeye. Ndakomeye. Ubwo rero ni sobukwe. Uyu ni data. Aravunaguye sha. Ako bagwarakije rwose. Sha. Mukozi w'iki? Mana yanjye. Yingurura. Tino. Nkubwire wazanye uwawe. Nkubwire. Rwose si uwanjye. Umva, ndambiye imikino. Nazagusatura. Magwa kino ariwe nawe warongoye ninde? Ni uwanjye. Aka ni agahomamunwa abahungu. Yesu Kristo utabetse muri abagiye mu ijuru. Ibi ni ibiki koko? Mfatino muzere iki uru Rwanda Ibi rungana bintu gutya? twabyumvikanye. Twabyumvikanyeho. Muzane abanyarwanda. Nanjye nazanye Nuko umugore. maze kumuzana tuvuga ko ari uwanjye. Njyewe ni njye wamuzana. Bana bambereye nkaho gasozi ko ubona bageze Tubisangisha abagore. Njyewe nashatse umugore. Ni njyewe. Byumvikana ibintu byose duhera ku ka mbere na ka kabiri. Maho kubizi koko yashobora gutereta. Wowe se washobora gutunga umugore? Oya, musige. Sinamuhaye igitenge. Mwese muceceke. Ubu koko mugiye kuzantera agahinda mwabona mugeza naho musangira. Si ushaka umugore kwera, umugore se nguyu. Uba ni uwanjye cyangwa kumenya ngo ni nde Ni warongoye? uwanjye. Ni uwawe. Uyu ushaka kumwita gute? Njyewe uyu nguyu ni njye wamuzanye. Urazana umugore Ibintu wese, biranshanze icyo imbere. byashoboka. Iyo mikino yanyu koko. Rero mbabwire, nimunyishyure kuko ntabwo natangira akazi mutari mwanyishyura. Akasaze gute? Tino mwishyure ya mafaranga. Aya mwishyure. Si wamwishyuye? Bana murananiye. Se, uyu muhungu iki uru Rwanda wabyaye, njye ntekereza ntabwo tuvuga n'ukuntu rutekereza mbese. Ndamwishyura. Mwishyure nyine. Bazanye ku kiro baba. Papa avuye gusinya. Papa avuye gusinya. Gusinya sha. Muri kunyasamaho none Wewe uraduhata ngo tuzane umugore. Tuzana umugore, umugore bamuzanaga ku buntu. Mu ishuri. Waje mu isoko ukagura ibijumba ku buntu, ibirayi ku buntu. Umugore wawe si nguyu. Dodo ku buntu. Umugore wawe ushaka. Umugore si nguyu, twamuzanye mu ishuri. Isaza ry'ubushabigiraga imitwe muze wamwishyura. Haguruka mubwire uburyo ndakwishyura. Igisaza cyasinyiye ibiki? Igitenge cyanditse. Maha, si wabaye ikigwari. Akira sha. Ano. Njyewe Fata. iki giceri, njye igiceri se nicyo naje kwirirwa nkoreraho? Wanze ko mwishyura? Nta soni ugira. Mugazane agiye he? Ntabwo mugazane. Umukobwa araga amafaranga. Mbese iki gisaza cyasinyiye ibikamba, cyasinyiye ibiki? Mwumvire mwese mubi yajya mugende muri kanya mwa bintu mwabicucu. Umukobwa araga amafaranga. Mbese iki gisaza cyasinyiye ibikamba, cyasinyiye ibiki? Mwumvire mwese mubi yajya mugende muri kanya mwa bintu mwabicucu.